Tariki nk'iyi mu kwezi nk'uku mu mwaka w'1955 havutse igihangange mu mateka y'isi Stephen Paul Jobs, wamenyekanye cyane nka Steve Jobs. Ni umunyamerika wagize uruhare rukomeye mu iterambere ry'ikoranabuhanga mu isi. Jobs wapfuye muri 2011 afite imyaka 56, ni umwe mu bashinze uruganda rwa Apple rukora telefone za iPhone, mudasobwa za iMac, iPad ndetse n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga. Uretse umurage w'ibi bikoresho by'ikoranabuhanga biza mu bikunzwe na benshi ku isi, uyu mugabo warangwaga n'umuhate, umurava, guhanga udushya no gukunda ibyo akora. Yagiye avuga amagambo menshi akomeye yafasha umuntu kubaho mu buzima bufite intego no kudacika intege mu byo akora. Uyu munsi nagerageje kubakusanyiriza amagambo amwe yavuzwe na Steve Jobs mu bihe bitandukanye. Murakaza neza. Yagize ati, kuzirikana ko uzapfa ni uburyo bwiza bwakurinda kugwa mu mutego wo kumva ko ari icyo wahomba. Usanzwe wambaye ukuri, nta mpamvu n'imwe yakubuza gukurikira ibyo umutima wawe ushaka. Kwitwa umukire wa mbere mu irimbi kuri njye ntacyo bivuze. Kujya kuryama nijoro ntekereza ko hari ikintu kidasanzwe twakoze, nibyo bifite agaciro kuri njye. Ntewe ishema n'ibintu byinshi tutabashije gukora nk'uko nditewe n'ibyo twakoze. Guhanga udushya ni uguhitamo kimwe mu bintu igihumbi. Ntekereza ko niba ukoze ikintu ukabona ari cyiza, ukwiye kugenda ugakora ikindi cyiza kurushaho, aho kugitindaho igihe kinini. Gerageza gushakisha ikiruseho. Kwirukanwa muri Apple nicyo kintu cyiza cyambayeho mu buzima bwanjye bwose. Uburemere bwo kwitwa ko nageze ku ntsinzi bwasimbuwe no gucishwa bugufi no kwitwa umutangizi nanone. Byarambohoye kugira ngo mbashe kwinjira mu gihe cyanjye cyo guhanga ibishya. Ubwo nari mfite imyaka 17 nasomye ijambo rigira riti, nuramuka ubayeho umunsi wawe nk'aho ari wo wa nyuma, hari ubwo uzisanga uri mukuri. Ibi byarantangaje cyane, ndetse kuva icyo gihe mu myaka 33 ishize nirebaga mu ndorerwamo nkibaza nti, ese uyu munsi ari wo wanjye wa nyuma, nakwishimira gukora ibyo ngiye gukora? Igisubizo iteka cyabaga ari oya. Nkamenya ko hari icyo nkwiye guhindura. Mpamya ko 1/2 cy'ibitandukanye ba rwiyemezamirimo bafite ibyo bagezeho n'abasa n'abananiwe ari ukudacika intege. Ibikorwa byawe nibyo bizagira igice kinini cy'ubuzima bwawe. Uburyo bwiza bwo kunyurwa no gukora ibyo wemera ko ari akazi k'indashyikirwa. Uburyo bwiza bwo gukora akazi k'indashyikirwa no gukunda ibyo ukora. Niba utaranabibona, komeza ushakishe. Wituza kuko ibinyura umutima nubibona uzahita ubyibwira. Kimwe n'imibanire itandukanye, ibintu bigenda birushaho kuba byiza uko imyaka ishira. Komeza rero ushakisha ubudatuza. Igihe cyawe kirabaze, wigipfusha ubusa ubaho ubuzima bw'undi muntu. Wigwa mu mutego w'imyemerere ituma ubaho ushingiye ku bitekerezo by'abandi. Wituma urusaku rw'imyumvire y'abandi ruganza ijwi ry'umutimanama wawe. Icy'ingenzi kandi jya uharanira gukurikirana icyo umutima wawe ushaka, kuko hari ukuntu ubuze icyo wifuza kuba cyo. Ibindi byose si ingenzi cyane. Guhanga udushya ni uguhuza ibintu bitandukanye. Iyo ubajije abahanze udushya uko babigenje, bahita bumva ko hari icyo bishinja kubera ko mu by'ukuri nta kintu gihambaye bakoze, ahubwo hari ikintu babonye nyuma y'igihe runaka kibagaragarira nk'igisanzwe. Icyitegererezo cyanjye mu gukora ubushabitsi ni The Beatles, itsinda ryaririmbaga. Bari abasore 4 baharaniraga guhora bagenzura imyitwarire ya buri umwe. Baharaniraga ko bahora bari ku rugero rwiza, umusaruro ukaba ari igiteranyo cya bose. Ubwo niko mbona ubushabitsi. Ibintu bikomeye ntibikorwa n'umuntu umwe, bikorwa n'itsinda ry'abantu bashyize hamwe. Ibintu nkunda kandi mpa agaciro mu buzima bwanjye ntibigurwa amafaranga na make. Biragaragara neza ko ikintu cy'ingenzi twese dufite ari igihe. Ngayo nguko amagambo yavuzwe na Steve Jobs. Nawe umunsi yagufasha guhindura ubuzima bwawe. Wakoze kubana nanjye mu kiganiro cyanjye. Icyo ngusaba ni ugukanda subscribe kuri channel yacu, ubundi usharinge video ibashe kugera ku bandi, ubundi tujye tubana mu biganiro by'ubutaha. Ciao ciao.